Uyu mugabo wari umaze amezi abiri akoze ubukwe yakoraga muri kampani icuruza moto izwi nka Hawujuwe. Saa tanu z'amanywa ubwo yajyaga mu bwiherero akigeramo ngo igikuta cyari cyarajenze amazi bitewe n'imvura yari imaze igihe igwa, ngo akigera muri ubu bwiherero ngo cyahise kimumanukira amabuye yose agwira ubu bwiherero, birangira nawe ahatakarije ubuzima. Bamwe mu baturage twahasanze baje gutabara, ibi nibyo batangarije BTN TV. Iki kibazo uburyo kibaye ikibazo gitunguranye, kuko iyi ni kampani njye nanakorera iruhande rwayo, kuko nkora muri kampani byegeranye. Twicaye mu kigo cy'iwacu twumva ibintu biraguye, ibintu bihirimye, twese turasohoka tuza kureba. Tugeze hano turabaza aratubwira ngo umuntu w'umukingura mugwiriye ngo ariko ngo ari muri toilette. Turaza tuhageze dusanga koko niko byagenze, umukingo wamanutse uraza uramugwira. Tugerageza gukora ubutabazi bwihuse ariko birangira n'ubundi umuntu yashizemo umwuka. Mu butabazi bwihuse twakoze rero twagerageje gukoresha uko bishoboka kose, n'inzego zirahagera baradufasha, ariko ikibazo cyo nuko cyagenze ntaki n'umukingo wamanutse ugwira toilette yaragiyemo. Uko mu bigaragara n'amashusho yafashwe kuri za kamera agaragazaga nawe nk'umuntu wasohokaga yumva ko ibintu bisa n'ibije. Nawe urabona twa turi mu rugo ngene twa Hakizimana Damiye, twa turi mu rugo n'umuyobozi w'umudugudu babaraje ngo mudutize ibitiyo, ngo mudutize ngo igitiyo ngo umuntu agwiriwe n'igikuta. Nibwo twahise tuza dusanga urukuta rwose rwamugwiriye. Nibwo twatangiye gushaka ibindi bikoresho na polisi ibiraje, turatangira dukuraho ibibuye, mbese byaba byamugoye ari byinshi cyane. Kumukuramo byanatugoye cyane kubera ko hari hariho ibibuye, hariho ibitaka byinshi, ari tumukuramo yarangije gupfa. Ni igikuta kubera iyi mvura nyinshi iri kugwa cyaraninze nyine, cyarindimutse cyose kitakigwa hejuru ya toilette, yari muri toilette kimugwaho. Rero ku ruhande rwa Theoneste Nirenganya ni umuyobozi w'umudugudu wa Gasharu mu kagari ka Gasharu mu murenge wa Kicukiro, nawe yahamije by'aya makuru ariko ashimangira ko bakeka ko kuba iki gikuta cyaguye yaba ari amazi y'imvura yaba yari yarajenze muri iki gikuta. Ko hari igikuta kigwiriye umuntu arugiye muri toilette agahita yitaba Imana. Uyu tuhagiye twasanze ariko byagenze koko igikuta cyamuze kigwira umuntu muri toilette, bwabaho kwitabaza imbaraga zine ziturenze, turakuraho itaka, dukuraho amabuye kugeza igihe umuntu mugereyeho. Ubona uko byagenze, ku gikuta cyari cyaranyagiwe n'imvura cyamanukiye toilette. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha, umurambo wa nyakwigendera wari ujyanywe n'imodoka yabugenewe. Aha kandi umugore wa nyakwigendera nawe yari yamaze kuhagera, ariko ntitwigeze tubasha kumuvugisha bitewe n'agahinda yari afite. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabeza, niho bamwe mu baturage twaganiriye bagaragaje ko babangamiwe n'uyu mukingo muremure uri aha hahawe isoko azwi nka rafuresheri. Ahangaha rero ni ukuvuga ngo urareba ahangaha, urareba uyu ni umuhanda wa kaburembo umanuka ujya ara hepfo provia Nyabugogo. Ni ukuvuga ngo urareba ikintu cyangaha n'ubundi nk'uko hari hakorotiriye, n'ubundi nta bantu bahagwaga. Namwe murabirebye murabona hano nta bwirinzi buhari ku bantu bagendera hano barimo bamanuka na moto ziba zihanyura. Ni ikibazo kuba hano hantu hameze gutya kandi hanyura abantu benshi. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi ndetse n'abandi barebwa n'iki kibazo, kugira ngo iki kibanza gishobore kuba cyazitirwa. Ikintu bakoranga ni uko bafata ibintu by'ibibati n'imbaho bakahakorotira. Bahakorotiriye nta muntu wakongera kugira impanuka, nta muntu wakongera kugwamo kabisa. Namwe umurebye ukuntu bimeze, namwe ubona ko hakeneye ubuvugizi, bakaba bakorotira hano hantu mu buryo bwihariye. Ibikorwa nyine ni uko bashyira nk'ibyuma cyangwa agaca nk'ibati ku mugana mugenzi wanjye, ibyuma nyine bakabihashyira tu, nta kindi.
Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera, yaba umujyi wa Kigali ndetse n'uyu murenge wa Muhima kucyo baba bagiye gukora kugira ngo banyiri iki kibanza bashobore kuba bakizitira, ibi nabyo ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzegaruka mu makuru yacu ataha. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima. Dadawe barafashe baratema, mama we bati turakenera, kizi ubwo barazirika. Ni umuhango wabimburiwe n'urugendo rwakozwe n'abanyeshuri bahagarariye abandi bari kumwe n'abayobozi ndetse n'abarimu bo mu kigo cya Esi Kiyanza n'abayobozi mu nzego bwite za Leta, aho basuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Mvuzo, babanza gusobanurirwa amateka yaranze u Rwanda yarushyikije ku mahano yagwiriye u Rwanda muri Mata 1994, Abatutsi basaga miliyoni bakicwa mu gihe kitarenze iminsi ijana gusa. Kugira ngo rero urwibutso rube batekereze kurushyira hano n'amateka yabereye hano kuri uyu musozi wa Mvuzo. Icyo gihe yari muri segiteri Nyaba, icyo gihe hari Abatutsi benshi, niho Jenoside yatangiriye mu masegiteri yari agize komine Mugambazi, noneho hapfamo Abatutsi benshi ku buryo hari imiryango myinshi yazimye kurusha andi masegiteri. Intera yamwe zari urubyiruko rwa MRND kandi wari uyihagarariye wari ukuriye eratiye kuri uyu musozi ubita 200 ujye mwumva. Nyuma yo gusobanurirwa aya mateka, bashyize indabyo kumva zikingwemo imibiri y'Abatutsi basaga 600,000 baruhukiye muri uru rwibutso rwa Mvuzo, ubundi bazengurutswe ibice bitandukanye bigize runo rwibutso banasobanurirwa amateka. Abana, abanyeshuri, murabona etajeri iri hano irimo imyenda, irimo amashapure. Ibi ni bimwe mu bimenyetso bigenda biturangira abantu tugize amahirwe yo kubona. Bishwe muri Jenoside, ababishe wenda ntibashaka no gutanga amakuru, ariko abantu babonetse haba guhinga, haba mu bikorwa remezo, kwa kundi bacukura wenda imirwanyasuri, iyo tumubonye ibi ni bimwe mu bimenyetso bibaturangira. Nyuma yo gusura urwibutso ndetse no kubwirwa amateka atandukanye, twaganiriye na bamwe mu banyeshuri biga muri Esi Kiyanza. Ku ruhande rwabo bavuga ko nyuma y'amateka bigiye aha hari ingamba bahakuye, harimo no kwigisha abakiri bato amateka atagoretswe. Mu by'ukuri nk'uko twabyumvise n'uko twagiye tubyumva mu myaka yatambutse, byari ibihe bigoye cyane. Niyo mpamvu nkatwe nk'urubyiruko rero, kubera ibyo byose twagiye twumva byabaye mu gihugu cyacu, tugomba gushyira hamwe, tukunga ubumwe, tukunga urukundo hagati yacu, kugira ngo ibyo bintu bitazongera kubaho ukundi. Kandi ikindi, ku bantu bapfobya Jenoside cyangwa bayihakana, dukurikije ibyabaye mu gihugu cyacu, nkatwe nk'urubyiruko dukwiye gukoresha ibishoboka byose tukegera abo bantu, tukabaganiriza bamwe na bamwe, tukanabashyikiriza ubuyobozi kugira ngo barusheho kwiga ibyabereye mu gihugu cyacu. Maze iminsi bigaragara ko hari abapfobya Jenoside kuri Abatutsi, kandi ibimenyetso birahari byose ko Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye kandi ntizongera kuba. Twebwe nk'urubyiruko rero twarahagurutse n'imbaraga zose, ntabwo tuzasubira inyuma. Nyagatare Narcisse ni perezida wa Ibuka ku rwego rw'umurenge wa Murambi, ari nawe wasangije amateka atandukanye runo rubyiruko. Ashimangira ko kuba mu bigo by'amashuri barimo kwiga amateka nk'aya ari umusingi urambye wo kurandura ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'abapfobya bagahakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Ishuri by'umwihariko baje gusura urwibutso cyangwa se n'abandi baza gusura urwibutso nk'urubyiruko, ubundi nk'imbaraga z'igihugu, ejo hazaza nibo bayobozi b'ejo. Ni umusanzu ukomeye, bakasobanukirwa amateka, duharanira nibura ko Jenoside itazongera kuba. Twagize abayobozi babi bayoboye igihugu cyacu kiza kugera n'aho kijya muri Jenoside, ikatwara Abatutsi barenga miliyoni mu gihe gitoya, iminsi ijana gusa. Turifuza rero ko nibura urubyiruko rwaba rwagira amasomo rukura hano. Kubasobanurira amateka ni imwe mu ngamba igihugu cyacu cyafashe kugira ngo dutegure ejo hacu heza hazaza.
Mwijwi ry'uhagarariye ababyeyi barerera muri iki kigo cya Yesi Kiyanza ashimangira ko aya mateka urubyiruko rwari rukwiye kuyigishwa ngo kuko ari iby'agaciro kuri bo n'igihugu muri rusange. Mu Rwanda ejo niho imbaraga z'igihugu, bagomba kwiga amateka rero cyane cyane byabaye ku gihugu cyacu muri Jenoside, bakabisobanukirwa kugira ngo ejo n'ejo bundi bitazongera kuba, bityo tukarwanya bashaka kubabibamo ingengabitekerezo cyane kuko abenshi ari bato batabizi, hari abababeshya ugasanga hari bamwe bapfobya Jenoside bakababwira amateka nk'uko atari. Nasibomana Ernest, umuyobozi mukuru w'iki kigo cya Yesi Kiyanza, ahashimangira ko kuba urubyiruko ari umubare usaga 63% by'abatuye u Rwanda, kwiga aya mateka bizabafasha kugira u Rwanda ruzira Jenoside ukundi. Ubu turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30, tuzirikana yuko 63% abenshi ubungubu ari urubyiruko badasobanukiwe neza amateka y'uburyo Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe. Gira nk'uko babyiboneye, Jenoside yakorewe Abatutsi yarateguwe neza, ishyirwa mu bikorwa n'ababisha bari bateguye yuko bagomba kurimbura Abatutsi. Gusura urwibutso rero ni kimwe mu gikorwa kidufasha kubungabunga ayo mateka. Ngira ngo nk'uko Perezida yarabivuze, ibibazo abantu bagiye babaza urubyiruko ni bamwe dutezeho ko ejo n'ejo bundi bagomba gukomeza kuyobora iki gihugu, ariko by'umwihariko basobanukiwe n'amateka y'iki gihugu. Ibi kandi ntabwo bigibwa kure n'uwari umushyitsi mukuru muri uyu muhango, akaba n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Ntarabana, Bwana Theophile Nizeyimana. Twavuga ko ari ikintu cyiza cyane dushimira n'ubuyobozi bw'ikigo bwateguye iki gikorwa bufatanye n'ubuyobozi, kuko abana basobanukiwe amateka, bamenye uruhare rw'ubuyobozi muri Jenoside, ariko nanone bafashe ingamba zo gukumira no guhagarika twavuga ikwirakwiza ry'ingengabitekerezo ya Jenoside ikomeje kugenda igaragara. Urubyiruko rero ni bamwe mu mbaraga z'igihugu dufite zishobora gufasha mu kurwanya abahakana n'abapfobya hanashingiwe ndetse no ku byo babonye n'ibimenyetso n'imibiri igishyinguye ku rwibutso rwa Mvuzo. Ariko nanone urwibutso twavuga rumwe mu nzibutso z'akarere kuko hari n'izindi. BTN TV mu kigo cy'amashuri cya Yesi Kiyanza mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda, Ndindahiro Valensi Papi. Ndakoko nabapfira gushira, niyo mpamvu mubona twasigaye, muze twimura izo nzira karengane zapfuye rubi rwa Gashinyaguro. Kandi tukibakeneye amatage n'amata.